kaskara hagaze kandi tarigeze una saving aya ya ndavuga ati se abo mwayasangiye nyine nuse nyine tawanga ko bakublotse ubwo ngubwo kwezi kukwakira sinkuse data we nawe kukuboza nyine nyine ukwezi kose ukwezi kose sibyo reka nkubwire yose sibye kuba inzora ari umwana wa Norris na Clema ubundi inzora ni iki inzora ni ikinyarwanda ni bande bako inspiring so the people that you look up to kavuga ngo uyu nguyu cyakore mu bantu bame imbaraga zo kuvuga ngo nanjye nzabikora wenda mbigereho do choice live ijemu Ready to catch you, Mutumir Gwambere. Cyane kabisa. Drop that song, let's go. Umva ukuntu byatangiye, ari bigera kuri, bigera no kuri. Umvishe DJ, it's a nice song. Sanju, welcome to the show, man. Thank you, sir. Umeze neza? Umeze bien, umeze bon. Cyane. Umuhungu ukuntu yambaye ama white shirt, white amata. Undi wambaye white shirt. Ariko Sanju yankonfuzinze. Wari neti n'ingofero yambaye. Ntago ndi kumenya ikigero cy'imyaka arimo urabona ni nkingahe bre ndakuze ko biri 27 biterwa n'ugeranyije nawe eh okay uri kumva ashaka kuri nka 27 mana uri na serieuse hari range ubuguyemo nkavuga se ubuntu wa karindwi abonye wa yari uzera 25 cyangwa 30 na 30 cyari munsi ya 30 gukarekera hakiri kare eh uba wabibaze bre ako ubundi uhuye n'umujama imyaka ye hari ikintu yagufasha mu kumenyana nawe cyane yeah narana kimenye abanze ukora narana kimenye ukuba ngo ukute ni umujama imyaka urayireba wira kumarira iki sasa imyaka actually ntago umuntu yavuga ngo imyaka icyo yamara cyangwa iki ni personality kwera ko akenshi umuntu ukuzemo abafite nuza life cyangwa se principles zishobora kugiriza kugira iki akamaro niko nabivuga ushobora kugira icyo zikumarira kandi noro ubwo wahise unabisobanura ko ubushaka abantu bakuze apana batoya ubwo gukura sinzi gukura uvuze no ako, amen amen ase wa mugana umuntu ukuze ubwo nuhereye kuri ngai kugeza kuri ngai maybe 27 kuzamuka 27 kuzamuka aba yamaze gukura abari bacho amaze kuba stable ako pana ku bantu bose avara kwa ni kuri wowe nyine oyaye n'uwe naye nabasaga wowe nabasaga wowe n'ubundi yagerageje ni hafa aho ngaho yegereza ka microphone nabyisha cyane ari kure cyane cyane uri hejuru cyane cyangwa uri hasi cyane ari hasi cyane ndi hasi n'umbwiye ngo ni ya confusing kabisa aho ya nkubisemo confusion hari ukuntu akukuyemo nk'ingofero nabimenye nyine bitewe n'akagofero nabaye umusaza ukuyemo nk'ingofero nabimenye kandi n'ubwanwa nyine butuma nyine nyine abantu butuma umuntu agaragara nk'ukuze cyane that's true iyo ufite ubwanwa ukongeraho n'ingofero bituma ugaragara nk'ukuze cyane si ibyo buriya bre no ahubwo reka ugire abariya ba Asian they look young nta bwanwa baba bafite nta ntabwanwa baba bafite benshi barabushavinga cyane so people nyine umuntu udafite ubwanwa n'ubundi abasa n'umwana abasa nk'umwana niyo mpamvu ngiye kubwogosha abantu bamaze iminsi bogo bati petero kushaje tuzabukura bati petero bati kugiye rwose ariko ni sawa urumva ko nk'iyo muhe na Brenda aravuga ati umuntu ari matrowa ibintu babi bifatanyije cyangwa ahita ntandukanya na twa twana ari byo biri strong ahita ntandukanya na tuno twana tw'imicuko akavuga ati wari seriye bro kugeza igihe mutengo Yo, Saju. Yes. Bimeze bite se? Iriyo track yawe ya mbere? Bona ni ya mbere. Inzora. Kweri nta zindi wigeze ugeragereza aho ngo record ngo uvuge uti nubwo zidasohotse ariko ndazifite. Mfite indirimbo nyinshi mana. Nakoze kabisa. Mfite n'izarangiye mfite nakoreye kwa Bob iki ariko nyine iyi ngi niyo ya mbere kuko nabonye nyine support. Ufite nka zingahe? Umuntu wamfasha. Mfite nk'indirimbo nk'umunani ariko iyi ngiyi niyo ya mbere ibashe gusohoka kuko izindi zose nabaga nzifite nyine bitewe n'ubushobozi buke nziyumvira mu cyumba mu tuyekuteri ya okay that's great so ni iki cyaguteye kwinjira muri music man ikintu cya mbere like nyine tu
ni passion ndabikunda birenze man ndabikunda cyane numva nyine yuko yawane nicyo kintu nyine tunakora ndabikunda cyane from kera dumpeti rero nabibwiragaho mere nyine kera akambwira ati rero ibyo bintu ntago nanze kubikora ariko uzabikora ari uko wasoje secondary nyisoje rero nayisoje 2022 and then mita ntangira nyine bijyamo uba wumva hari cyatumye udindira kwera ko mama yakubujije kwitangira kirekare oya kwa hari abantu bavuga hari nabo bivamo bakigera kuri music bakaba successful ukabona nyine ukavuga ati hari umuntu watumye nyine ndindira kera nyine tunkiyo yabimbwiraga numvaga nyine wenda nyine bisa nko kunyanga nko kundwanya ariko ubu ngubu mbona nyine nyine ingaruka nziza zabyo mbikora nyine mbizi nzinzi nzicyo nshaka tu ya okay our refresh son nibande bako inspiring as the people that you look up to kavuga ngo uyu nguyu cyakora mu bantu bame imbaraga zo kuvuga ngo nanjye nzabikora wenda mbigereho na Bruce Melody Bruce Melody kunda fo ya wowe kwera talent ye cyangwa se uburyo abyitwaramo man sha umva nkubwire Melody ni umuhanga mu buryo bwose ni numukozi nyine tu abashaka ko nyine ikintu yakoze gitandukana n'ikindi nange niko mba numva nyine tu ikintu nakoze ewana ngerageza uburyo ki bwose ikindi bikaza bitandukanye ya ariko ngiye bimaze kunyereka ukuntu urumva DJ mu abantu bari gukora music bashobora kuba ari bato bashobora kuba ari bato cyane ko ngiye ndibaza niba if you grew up listening to Bruce Melody ngiye mfata nk'uwejo bundi ariko bitubyumva uhita wumva nyine ukuntu uwo muntu ari uwavuba kandi wamureba ukabona arakuze nawe ukabona ari mature wareba na art yakoze ukumva nayo irakuze ukumva nayo irakuze ukavuga wow ni ukuvuga ngo dutangiye kugira generation y'abantu bakora umuziki muzima nabo bazima atari ukuvuga ngo ni abana babikiniramo barebera ku banyarwanda bene wabo ahubwo nibyo bintu ejo twari kudisikitaho turi mu gasiporo bati guhera tuvuge nda 98 kuzamuka generation iri gukura byihuse ku buryo nyine ishobora gukonfuzinga ukavuga ati abangani na ba grand frère kandi ari abapeti batoya noneho banafite ubwenge nyine buri hejuru Gen Z baba bafite ibintu byinshi bagerageje mani aba millennials bataragerageza byinshi cyane hari ryo uri mu yejeje ndi hagati na hagati bari muri azone bita netre ndi netre Gen Z kabisa bafite ibintu byinshi bagerageje aba millennials batazi ko binabaho ya very nice tuvuge kuri track yawe yitwa Inzora ya Inzora ni umwana wa Butera Knowless sibyo se yego niwe waririmbaga oya ni inspiration nyine yaje ndi muri stu dukora beats melodies natangira ndandika numva nyine Inzora kabara kantu keza nyine tu kari na simple yuko kuri umuntu yakarimba bitagoranye cyane yose sibye kuba Inzora ari umwana wa Knowless na Clement ubu ni Inzora ni iki Inzora ni ikinyarwanda bisobanuye full moon nyine kwa kundi nyine kwezi kuba kuzuye niko bitanye no kwezi kw'Inzora kwezi kw'Inzora full moon ubwo ngubwo kwezi kukwakira sinkuze data we nawe kukuboza nyine ukwezi kose sibyo reka nkubwire ukwezi kose yo kuzuye nyine ni Inzora ukwezi kose nyine yo kuzuye haba ari ukwa mbere yuko ari Inzora urabara baratubeshya ameza ashobora kuba atari 12 kwa 13 kw'Inzora ntabwo bakubwira kw'Inzora ya kuki wahisemo full moon bisobanuye iki kubera ko akenshi tukumva hari na zodiac signs bavuga bitewe na moon wowe kuri wowe bisobanuye iki okay first of all iriya ni indirimbo y'urukundo nyine tuniko nabivuga sibyo nashatse nyine akantu nyine wakwita nk'umukobwa uri gushaka kumuryoshya like ni gutyo nabivuga ukamuhimba kuko mfite ahantu nyine mvuga ngo si nyora Inzora rero nyine
sinyora na kazina nyine wakwita umukobwa ya cyangwa inzora so nibyo so twitege n'izindi waramurika cyane nk'ukwezi kuzuye uzanyishura kugufasha gusobanura yego kugeza kagwamo neza kwezi kuzuye nyine urumuri rubari rwinshi yego n'inzora kabisa. It's a good song though. Yeah, thank you. It's a good song. Nido ikoze num producer yitwa The Rhythm ni nawe mu tipe nyine usa nka urimo kumfasha nyine utuntu ntashoboye ngewe hari abandi bantu yakoreye oya bisa ni njye wa mbere niwe wa mbere abandi fresh muzamukane kabisa afite touch nziza muzamukane mugereye amahoro kwe so uri mushya muri industry usoje track yawe ya mbere ni ibihe bintu bya mbere byagutunguye nyuma y'uko indirimbo yawe igeze hanze bikagushimisha noneho kurushaho mfite ibyanshimishije ariko mfite n'ibyandaka oya n'ibyambabaje umva twe twari turi muri positive vibes ya okay reka tubanze tuvuge nta kibazo byagushimishije kuko nawe kubera ko ako kantu ko kukubabaza wakazirikanye turaguha umwanya winigure nta kibazo byagushimishije sasa bimwe mu bintu byanshimishije ni ukubona nyine mfite igihangano hanze icyo nicyo cya mbere ubona nyine mfite spotlight yanjye y'ikintu cyagiye hanze abantu bakakibona so ikindi kintu cyanze nyine cyanshimishije ni amamesaje ya famiye uburyo nyine biba byiza nyine iyo ukora ibintu na famiye bavuga ati ya bikore n'ibyo ya yego ibyo bintu byaranshimishije cyane wanagahereza nyine umuntu w'umusani akaba yavuga ati wawe ibyo nyine cya ewana umva ibyo bigutera nyine inspiration ukumva wakomeza tu ya icyakubabaje sasa ari ibintu byambabaje twakoze video n'abantu nkatwe nyine si byo ubusanga nyine n'ubushobozi nyine butaraba bwinshi cyane nkatwe twese uyango twe niturira oya wowe nagurira uzi ko n'ubu naha twicaye tubaze dukubise hasi fagitire twasanga ari wowe urenze nagurira pe era kuri izo rinete zanyicyurira inzu ugiye ku rukweto noneho ubrenda banafite hybrid rat ndewe twibwirira ibintu byambabaje hybrid music rat ibintu byambabaje hari ukuntu nyine mukora ikintu cyanabahenze muga trying your all best kugira ngo proje yanyu izemo wenda big names binayifashe no kukwisunika mugashaka director C for coloring mugashaka Bobo Pro mixing nyine Young C kwambara ibiki ugasanga ibintu byose byabahenze transport ibiki and then ugasanga nyuma mwicaye nyine proje yarangiye mwayirebye mukavuga ati wallahi uko biri kose no boy iragira hanze itigafata itibafata pe bitewe n'ukuntu mani twayikoze ishuri isa neza ibiki and then yasohoka boom umunsi wa mbere wa kabiri ukabona nta n'ibihumbi bibiri ifite kumirwa nyine ibyo bintu nyine nabyo nyine biguca intege ukibaza ati se why nicyo cyakurakaje ariko nyine nkanjye nyine usa nkaho ubizi biriya bintu nyine nta nubwo nyine tubyagakwiriye no kuba bimbabaza cyane kuko nyuma y'uko usohoye ikintu hazaho indi process yo gupromotinga yo gushaka ama big spotlights nk'ibi ndimo hano ya like noneho rero ibyo bintu ntibikwiye kukubabaza kubera ko ushobora no gukora niyo promo ukayikora abantu indirimbo bakajya bayireba bakayirengagiza koko ukajya ugenda ugakora ama interview nk'ijana ukavuga uti nyawe reka ufite n'ibi platform bya dance ukajya ubona interview nizo bari kwirebera cyane ukajya ubona interview ifite views wera iki inama nakugira ni ukwikorera yo best ukavuga uti niyo promo ntuyireke ugakora igihangano cyiza ugakora niyo promotion ubundi bisigaye ukagenda ugasenga ukabiharira imana ntugire expectations nyinshi cyane nicyo nakubwira ugakora ibimureba nabo iby'abafana nabo bagakora ibi expectations zitera depression hatari uzi ko kuza kuvugisha Brenda hari ibintu wamaze gutekereza ari bugusubize iyo bitabaye
Wemera ko depression ibaho? Yeah, of course. Yagahindwa ni indwara rege, indwara gahinda gakabije. Cyo ariko byanambaye ho buryo. Warayigize depression? Eh. Ewe data we. Cyame kuko nasoje ishuri 2022. Mvuga ati wallahi na kindi kintu giye gukora. Ni umuziki. Noneho ngira nyine uti Imana mbona akazi keza. Kampimbaga amafaranga pe ntatinya no kuvuga ko yari menshi. Ku buryo iyo nza nyine cyangwa umushahara w'inzozi za brain umushahara atuma asubira kwiga bati wari hejuru ya 500 wari munsi yawo ariko ni 100 Brenda kwajya tugurira fakture zirenze 5 kwajya duta ata ntuzitinya ariko uzanamusabe musohokane ntabwo ariko buri gihe yishyura arenze 500 uri kumva noneho nsohoza nyine ishuri abana mfite ibintu bibiri mvuga ati nzakora umuziki ariko ngomba no nyine tu gusohoka hanze nkishima nyine nka feelinga mu nyine tu that life pana nyine yo umusarariye uhembwa neza amafaranga rero yaza nkisohokera nkambara neza amafaranga akarangira abantu banyweraga babaga bakuzi bati yaje saju bati umusevero wanavuga bati ubutipu yanjye yahamagara ati mwe mushyize amazi ishabu gari ndabuza saju yaje mwebwe amafaranga nanone yaza nkatahamagara yo twagiye ntahangaha byabereye twagiye ubwo rero ariko hakazamo na ka kantu nyine kuko nshaka nyine gukora umuziki ndagenda nkora amaproje n'umu producer yitwa Kuba ni muto nyine na waracyazamuka ngira na chance yo gukorana na Bobo Pro dukorana na track nziza Imana nibikunda nzayisohora nayo and then one akazi noneho karahagarara yabana kahita gahagarara noneho ntangira nyine tukwicuza bya bindi byose nakoze why kuki ntatekereje yuko nshaka nyine akazi karahagaze kandi utarigeze una saving ayaya ndavuga ati se abo mwayasangiye nyine nyose nyine tawanga ko bakublotse uri kumva ugusangira nyine mu kazi iyo afite mu mwaryoshye iyo afite ni ya ndirimbo ya Makanyaga Budura ati nagera muri bare amara gushirirwa none nyuma nyine ewan ajya ndyama mu cyumba nkabigarura umutwe nyine ubu ngubu urahazi neza profo zirimo cyangwa waranimutse usubira inyuma zizi mu mutwe zose urumva ajya nyine tu mbigarura mu mutwe nkumva nyine tu birimo kundya bikambabaza namaze like umwaka wose mfite proje zibitse nziza numvisha abantu bakambwira ati top wayi kuki udasohora imiziko kandi ufite imiziki myiza gutya kandi nyine umufuka wanjye ni zero ari kumva nuko rero bya bindi nyine by'Imana mura n'umujama witwa The Rhythm nyine mwumvisha nyine imiziki yanjye arayikunda haciyeho like umwaka wose Imana umva ndyama nkumva mfite agahinda gakabije nkumva nyine ntago nzi ukuntu umeze ariko duhuye ewan nyine arambwira ati pe ufite impano nagufasha and then ahita ambwira ati okay numva twakora injyana imeze gutya ndambwira ati it's okay dukora beat ibintu byose ewan boro nyine ewan yabaye track nzima abarambwira ati rero njye bino boro ndumva yazamo big names bayijyana kwa Bob arayikora dupanga ibintu bya video byose birarangiye birarangira bum irasohoka that's why rero nyine tunshima Imana yuko kagiye hanze na ubaka depression karashize noneho banshimwe kabisa amahirwe masa sibyo courage kabisa kandi uzabigereho track yangu kwa bivuze yitwa inzora reka tumshimire cyane kuba yaje muri iki kiganiro The Choice Live unyere mwishake bro please go search for the song and stream it support the guy yitwa yitwa Saju iri ku YouTube channel The Rhythm Entertainment. The Rhythm Entertainment. So, nukuvuga ni production house yao. Yeah. All right, that's it.
So reka tumushimire cyane twongere turebe iyo track dufite nabandi batumirwa benshi n'amakorora cyari. Kimiri Sport TV, Kimiri The Choice Live, ladies and gentlemen. The Choice Live.